Umugani wa Nyamahe: umukobwa Imana yahaye amenyo ariko ikamubuza guseka. Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Nyamahe. Nyina akamuhozaho ijisho igihe cyose, akamutoza n'imico y'abantu. Umwana abaho, amaze kuba umwangavu nyina arapfa. Nyamahe asigarana na se, akomeza kugira imico myiza nyina yamutoje. Se yitwaga Muhozi. Yiyumanganya urupfu rw'umugore we iminsi mike, bukeye ashaka undi mugore. Uwo mugore aza ari gica, aza yanga Nyamahe. Uwo mwana ariko aramushobokera bitewe n'uburere bwiza nyina yamuraze. Nyamahe amaze kuba inkumi ashaka kujya kwa Nyamuhanzi nk'abandi bakobwa kwihangisha amenyo. Niko abakobwa b'icyo gihe babigenzaga ngo bazakunde basabwe. Abikojeje mukase amutera utwatsi, umwana aremera agumaho. Bagenzi be baramubwira bati: "Ngwino tujye kwihangisha amenyo, nawe uzasabwe ushyingirwe." Abibwiye mukase nanone aranga, ababwira ko atarahirira inyana ubwatsi kandi ko ataraha abana amata, ati: "Nimwigendere." Abana b'uwo mukase bamaze gukura bajya kwihangisha, nawe aricecekera, ariko nawe agahora yifuza kujya kwihangisha amenyo nk'abandi. Bitinze, Nyamahe amaze kubona ko atazabona uburyo bwo kujyayo ku manywa, yigira inama yo kuzajyayo nijoro. Bumaze kwira imirimo yose irangiye, yambara uruhu rwe rwiza, araboneza ajya kwa Nyamuhanzi. Agitirimuka aho ahura n'abakobwa bavayo, asanga ari beza, araturika ararira, avuga ati: "Muka data yanyanga, arakangwa n'Imana." Nuko arakomeza agera ku giti cy'umurinzi cyari munsi y'urugo rwo kwa Nyamuhanzi. Akihagera yumva Nyamuhanzi aramubwiye ati: "Aho wajyaga urahageze." Nyamahe araza, nuko Nyamuhanzi amutaka ubwiza aramunoza, amuha n'amenyo y'urwererane. Nyamahe arishima. Nyamuhanzi ati: "Genda, ntuzamara kabiri utarasabwa, maze ureke kwanduranya na mukaso." Yungamo ati: "Ntuzerekane amenyo yawe." Nuko umukobwa arakimirana arataha. Ngo bajye kubona babona Nyamahe arasa n'inyenyeri, barumirwa. Barumuna be ishyari rirabarya. Mukase nawe atangira kumugusha neza, ariko undi akanga guseka. Abwira abakobwa be ati: "Nimukureyo amaso, yahanzwe ubwiza n'ubundi yari abusanganywe." Ariko akomeza kumuvunisha amukoresha imirimo. Se Muhozi ntacyo yari azi. Nuko Nyamahe yahoraga yicecekeye. Buracya baza gusaba Nyamahe, bamusaba ku manywa, nimugoroba se aramushyingira. Umukobwa arashyingirwa, atandukana na mukase. Mukase bimwanga mu nda, atangira kumuteranya n'iyo yashatse ati: "Muramenye dore mujyanye umukobwa w'igitsire, ntagira uwo asekera." Nyirabukwe arita mu gutwi, bimutera amatsiko, aramugenzura, asanga koko umukazana we adaseka. Nuko aza kumuteranya n'umugabo we. Umugabo we ariko ntiyabyitaho. Nuko umugabo akajya amwihererana akamubwira ati: "Nyamahe, wasetswa n'iki?" Undi akamwihorera, akamubwira ko Imana yabimubujije, ahubwo akaririmba ati: "Naho waza ubwawe sinasekera abana, naho wazana umwami sinasekera abishywa, naho wazana imfura sinasekera abiru, naho wazana Imana sinseka. Ese Nyangoma ya Muguya nsekera iki?" Umugabo akamwihorera. Bukeye Nyamahe amaze kugira imbyaro 5, abantu bose baramuzira, bamuziza ko adaseka. Asigara akunzwe n'umugabo we gusa. Bibanga mu nda, nuko baza koshya umwana we w'imfura bati: "Ubwire nyoko agusekere, urire ahubwo ugeze n'aho upfa." Umwana ati: "Koko. Aho nabereye sindabona mama aseka. Umwana araza yicara iruhande rwa nyina, aramubwira ati: "Nsekera." Nyina aranga, umwana ararira arapfa. Nyamahe arabihisha, yifasha umwana amuhamba wenyine, abeshya umugabo ngo yagiye kwa sekuru. Bukeye boshya umwana wa kabiri, nawe bigenda kwa kundi, nyina yanga guseka, umwana ararira arapfa. Boshya uwa gatatu n'uwa kane, bose arabangira barapfa. Nyamahe yemera ko abana bapfa aho kumena ibanga ry'Imana, akomeza no kutagira ijambo abwira umugabo we. Umwana wa gatanu, ari nawe w'umuhererezi, nawe abwira nyina ngo namusekere. Noneho Nyamahe biramuyobera, asanga agiye gutera agahinda umugabo we atazashira. Umwana atangiye kwinginga nyina ngo amusekere, amukubita mu mugongo aramuheka, yenda amata yicara ku ntebe, nuko araturika ararira avuga ati: "Nyamuhanzi wankuye ahangaha, utuma ntandukana na mukadata, umbwira kutazamena ibanga sinarimena, none ungize uti? Ihorere Mutesi, niwanga guhora ngushyire uwakumpaye. Umvira nkuguyaguye mwana wanjye." Ngo ajye kumva yumva umwana mu mugongo arapfuye. Nyamahe nawe abona ararigise, arigitana n'intumbi y'umwana yari ahetse. Nuko yumva Nyamuhanzi iramuhamagaye iti: "Humura mwana wanjye, sinaguhemukira kandi waranyumviye." Nuko aramuzura, azura n'abana be bose, arabamwereka bose uko ari batanu, amuha inka ngo aba yarahawe na ba sebukwe iyo batamuziza ko atabasekera nk'abandi, amuha n'abagaragu n'abaja. Nyamuhanzi ati: "Genda maze ujye usekera abantu bose." Nuko Nyamahe aragenda, ahinguka mu irembo ry'umugabo we ashagawe n'abana be n'abaja be n'inka n'ibisabo, aza asekera umugabo we. Umugabo amubonye ati: "Ngwino igitare kintwaje ubugingo." Barahoberana. Nuko umugabo we arabyukurutsa, inshuti ze ziraza barishima. Umwami aza kumenya ibyabaye, umugabo wa Nyamahe amugira umutware, amuha inka n'imisozi. Nyamahe abana n'umugabo we babaho neza, baratunga baratunganirwa. Sinjye wahera, hahera umugani wa Nyamahe.